Noneho rero yabaye umwana mwiza pe, ntakingeraho, ariko naramukaje. Noneho n'iyi nzu yiwe yenda kungwaho iyi ngiyi, ndeba ahangaha, ebana ndamumerera nabi. Mungu wanjye! By'ibivuga kandi. Mungu wanjye, bimeze bite se? By'ibivuga. Umeze neza? Meranye imizi. Aya ntabwo umeze imizi sha, dore umeze neza, warabyibushye, itoto ni itoto, ibibazo birangije. Umva rero, ntabwo ndi gutinda hano, banza wumva. Uretse gato, ujya ugenda gakeya. Gende gake se, ibibazo mfitanye biranyoroye. Nari maze kabiri, kandi niyo mpamvu nyine nari meze neza. Iminsi 2 utaza hano nari maze. Wari wankumbuye, noneho ko nzanye ibibazo ra. Uri se w'ibibazo ahubwo wowe. Umva rero. Ndakumva, kumvirije. Tangiye kunuka njya. Mbwira ibyo umbwira. Ushaka kumfatanya n'ibibazo? Mbwira ibyo umbwira cyangwa nyakumenya. Numva maze icyumweru ntagira n'igiceri cy'icumi, yewe haba n'iposho njyana mu rugo. None aka. Ayo naguhaye se wayamaze? Banza wumve se w'amahero. Njya nakubwira ibibazo ukaje mu ijambo njyewe. Ariko nsanze iwanjye nakwe. Umva nyine. Nsanze iwanjye. None sanze umugore wanjye yazanye ikibazo. Yamaze. Dore babyagiye. Noneho umwana wanjye nawe. Arabyagira se n'inka? Inka ko ari ibyagira. Ariko wajya ubanza ukumva. Ukajya wavuga. Vuga tuvuga. Noneho n'umwana wanjye nawe inzara yenda kumwica. Umugongo wenda guhura n'inda. Bigenze tugire inama. Kugisha inama zikuri umuntu w'umugabo. Ni wowe twumvikana muri iyi karitsiye, uri umwana wanjye. Nubwo duserera ariko ushyiramo akantu k'ubwenge. Nkakuguriza. Kora ahangahe. Umuhungu wanjye. Ubwerekeze. Ndabigenza. Mba rero ngiye nkugira inama. Inama ya mbere. Uraza tubane, ntuzongere kunyishyuza. Iyo niyo nama ya mbere cyangwa inama ya kabiri. Ese nyine inama ya kabiri, ariko rero nabanza ubyigeho. Washatse ikiraya. Uze guseka nk'imbeba yabyaye umukobwa. Shaka ikiraya. Ntagira wabiza abasirimu muzanukira gifite amanyonyo kijyanye na dedemasha. Nta nama z'ubundi wangira n'ubundi wa. Ni ukubona ugenda gusa. Ese waguze koteri z'abakire noneho? Rariro kandi unsanze iwanjye ubu nakumena. Yewe, niba uri nta nama nakugisha ngo uyinjira nizima. Ariko cyangwa agapfurwa. Rariro. Yewe. Bwira se sha. Abwirwa inusi. Nari maze kabiri sha. Okacheza. Kirandiro dikigisaze gihora kiza kungisha inama y'ubugoryi.